yakoze uyoboye gahunda y'itorero ndetse n'uwatubwiye ijambo ry'Imana mwakoze. Hanyuma ndagira ngo muri uyu mwanya munyemerere tange pole ku muryango intwari y'ubwoko bukuru ntwari yavukamo ndetse n'ubwoko bwacu bw'abanyamurenge muri rusange cyangwa se community yacu. Twese twihangane kuko bukuru ntwari ntabwo yarakibarirwa mu muryango akomokamo bugufi, ahubwo yari uwa community yacu y'abanyamurenge. Rero ndagira ngo imwanya nanjye nze kubakira muri iki gice cya kabiri, mpereye ku bashumba b'amatorero bari hano. Mwese umuntu mu mwanya we cyangwa se itorero mushunze, mpereye ku ba bishop bari aha ngaha, abarevera, abapasitori, mwese turabakiriye muri uno mwanya kugira ngo twese twifatanye hamwe kugira ngo dusoze kiriyo cy'intwari yacu. Nanone ndakira n'umuryango intwari yacu bukuru ntwari yavukamo. Namwe abari hano mwese turabakiriye muri kino cyicaro. Nanone turi kumwe n'abayobozi bayoboye community yacu cyangwa se bayoboye mutualité yacu hano Nairobi. Mpereye ku muyobozi mukuru Chairman Michael Ndabaramiye hamwe n'abo bakorana bose bahagarariye uturere twacu dutuyemo hano muri Nairobi. Namwe turabakiriye muri kino cyicaro kubwo guha agaciro intwari yacu, kandi mwese mukaba mwabizirikanye. Umuntu wese mu mwanya we turamwakiriye. Ndagira ngo tuze gusa naho dukoresha igihe neza, n'impamvu dusa naho tutavuga amagambo menshi cyane cyangwa ngo tugende dutinda ku kintu, ahubwo turagenda tuja mu ntambwe ku yindi kubwo kugira ngo twihute kandi tuze gukoresha umwanya neza. Ndagira ngo nanone tutari twakomeza n'izindi gahunda, reka tuze gusaba kutugezaho umwirondoro kugira ngo tuze gukomeza n'izindi gahunda. Twamaze kumva amateka magufi y'intwari yacu bukuru ntwari, reka twakire Gakungu Jacques aze atugezeho umwirondoro, hanyuma turaza gukurikizaho izindi gahunda nk'uko ziteganijwe. Karibu. Mbere yuko mbagezaho umwirondoro intwari Maître Bukuru Ntwari, ndabasaba icyo tudasanzwe tumenyereye wenda ko mwahaguruke mwese.
iki ni igihe kigufi dufashe cyo kwibuka no kuzirikana uwo Maître Bukuru Ntwari wa Ntaganzwa yari we. Uvuye kutubwiriza yatubwiye ngo yamenye icyo Imana yamuremeye, yamutumye ku isi, agikora mu gihe cye, aragisoza, agishoje Imana iramuhamagara. Uyu munota ducecetse twese ni ukuzirikana ibyo yakoze. Murakoze mwicare. Indangagaciro zarangaga ubuzima bwa Maître Bukuru Ntwari. Maître Bukuru Ntwari mu gihe cye, haba mu muryango wa bugufi ndetse no mu muryango mukuru w'Abanyamurenge ku isi no mu mahanga, mu buryo bwihariye yaranzwe n'ibi bikurikira. Yari umunyamahoro menshi kandi yicisha bugufi. Iyo ni imwe mu ndangagaciro. Yari umunyembabazi nyinshi ku buryo yitaga umwana utuzina two kumushekerera. Abana bose yakundaga kubita amazina abashekerera kubera imbabazi. Yari umunyempuhwe nyinshi kandi akagira urukundo ruhebuje n'ubuntu bwinshi ku buryo yagabye n'inka nyinshi. Yari umuntu usabana n'abantu bose, haba bato ndetse n'abakuru. Yaranzwe no kurwanya akarengane no guharanira uburenganzira bwa muntu muri rusange n'Abanyamurenge ku buryo bw'umwihariko. Burya Maître Bukuru Ntwari ntabwo yavugiraga ubwoko bw'Abanyamurenge gusa, yavugiraga n'abapfaga muri Beni, shoke ko yari atarahagera. Abarenganaga bose yumvaga afite umutwaro yuko barenganurwa. Ubuzima bwa Maître Bukuru Ntwari bwaranzwe n'ubutwari butanga urugero n'ishaka ryinshi. Nta kintu kirumurutira ubwoko bwe keretse ijuru. Yavuze ko nta kintu kimurutira ubwoko bwe usibye ijuru. Ibyo ni bike mu zo twita indangagaciro. Amazina ye yitwaga Maître Bukuru Ntwari wa Ntaganzwa. Ise yitwaga Gategeko Simoni. Mama we yitwaga Nyirakarongi Uzia. Yavutse ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itandatu na kane. Yashakanye n'umudamu witwa Nashimwe Lea. Yashatse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na kane. Babyaye abana 8. Yari afite abuzukuru 3. Abamukomokaho n'abantu 11.
amashuri yize mu 1971 kugera mu 1977 yize amashuri abanza mu Gatanga muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu 1978 kugeza mu 1984 yize amashuri yisumbuye mu Gatanga, Institut Maendeleo de Katanga, akomereza mu Kagogo, ayasoreza mu Bijumbu. 1987 kugeza mu 1988 Maître Bukuru Ntwari yatangiye kaminuza i Lubumbashi, Université de Lubumbashi, mu ishami ry'amateka, Faculté d'Histoire. Mu 2008 kugeza mu 2013 Maître Bukuru Ntwari yatangiye kaminuza UNILAC aho ni mu Rwanda, mu ishami ry'amategeko, Faculté de Droit. Iyo ni incamake y'amashuri yize. Imirimo yakoze 1988 kugeza mu 1993 yari umwarimu mu gihugu cy'u Burundi. 1995 kugeza mu 1997 yari umucuruzi, yakoraga umwuga w'ubucuruzi mu Rwanda. 1998 yatangiye umwuga w'itangazamakuru mu gihugu cy'u Rwanda no hanze. Yakoreye ibinyamakuru cyangwa se ibitangazamakuru bikurikira. Yakoreye ikinyamakuru cyitwa Ukuri, yakoreye ikinyamakuru cyitwa Umuseso, yakoreye ikinyamakuru cyitwa Umurage, yakoreye ikinyamakuru cyitwa VOA, Voice of America. Nyuma yaje gushinga ikinyamakuru cye bwite cyitwa Ibiyaga Bigari. Mu 2013 kugeza mu 2014 yari umwavoka mu rugaga rw'abavoka mu Rwanda. Mu 2016 kugeza mu 2021 yari umunyamakuru wigenga, akaba n'umwanditsi w'ibitabo. Mu 2015 kugeza mu 2021 yatangiye ishirahamwe ridaharanira inyungu mu ndimi z'amahanga twita Action pour la paix, la justice et le travail. Inyandiko n'ibitabo. Yanditse igitabo cyangwa se inyandiko ivuga ku mateka y'Abanyamulenge, entre guillemets Abanyamulenge, gutsinda intambara ya Simba Mulele. Yatangiye mu 1994 ikageza mu 1968. Yanditse igitabo twita le mystère de l'hécatombe infligée au Banyamulenge à Gatumba. Itsembatsemba n'isemba bwoko yakorewe ubwoko bwacu amahanga arebera mu Gatumba. Cyo bitabo yaracanditse byabaye mu 2004. Yanditse inyandiko zinyuranye zivuga hejuru y'akarengane gakorerwa abo mu bwoko bw'Abanyamulenge. Ubwo n'ububiko yasize. Ubuzima bwa Kristo yabatijwe mu mwaka
w'igihumbi kimwe magana cyenda 78 mu itorero rya Sepak muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyuma yakomereje umurimo w'Imana muri Kadek, aho yari umuririmbyi muri korali. Ubu yasengeraga mu itorero rya Assemblée de Dieu. Iyo ni incamake y'uwo Maître Bukuru Ntwari yari we. Ariko reka nongere ijambo ritoya bigufi cyane kuri ubwoko buteraniye hano. Bavandimwe, twabuze isomero. Muri Faransa babyita bibliothèque, mu Cyongereza bakabyita library. Bukuru Ntwari yari library. Bukuru Ntwari namenye mu Gatanga kuri Mbundamo kuri Sisimandere do Gatanga. Bukuru Ntwari simpamya ko yararusha abantu benshi kuvuga, ariko yararusha abantu benshi kwandika. Ibyo ndabizi. Yagiraga écriture, cyo twita kwandika neza, kuri hafi ya computer. Ariko cyo si cyo gikomeye. Content y'inkuru yiwe igikubiye mu nkuru yanditse cyaro kuri kandi kivuga. Twabuze umuntu ukomeye. Bukuru Ntwari yararusha abandi bose icyo twita precision. Yavuze ko intambara irimo yica urubozo abo tuvukana. Yatangiye na 5 ku itariki 7 z'ukwa 4 2017, umunsi wa 5. Iyo ni date iri figure, ni date iri souligné, ifite precision zose umuntu yifuza. Na 5 tariki 7 z'ukwa 4 2017. Tumaze imyaka 4 n'amezi 3 arengaho umunsi umwe ubwoko bwacu burimo kwicwa. Hari abavuga ngo kwicwa kinyamaswa, ntabwo inyamaswa zirarindwa. Hari inyamaswa ukoraho ukajanwa mu rukiko. Ariko Bukuru Ntwari ni Chazis yaje kubwira isi ukuri. Yitabye Imana ashakisha guca umukero ijwi ryumvikanisha akarengane k'ubwoko bwacu. Yarimo guca umukero kugira ngo icyo twita ibihugu bya droit de veto, ibihugu bivuga rikumvikana, byumve akarengane dukorerwa na leta. Nasubiye mu myaka hariya nicaye numva ndatangaye. Hashize imyaka 136 kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe magana 885 Kongo yitwa Kongo, ubwa mbere yitwa Kongo. Bashiraho umugabane wo kuvuga ngo aha ni Burundi, aha ni Conference de Berlin. Imyaka 136. Uyu munsi abanyamurenge baracara ko bicwa ngo saba Kongomani. Hano nta muntu ufite iyo myaka. Nabo twasize mu rugo ntawe ukifite. Ariko turacazira, turashakisha kwitwa, turashakisha uburenganzira muri Kongo, tukicwa na leta ya Kongo.
imyaka 136 bavandimwe. Umukero yatangiye guca, dufatanye tusoza, twumvikanije ku isi yose aho bishoboka hose ico tuzira, ico turenganira, twumvikanishe ku isi yose. Ndasoreza ku gitekerezo ndarangije. Nairobi dufite abantu benshi hano Nairobi. Ingo zacu, ubwo ndashaka kuvuga abanyamurenge kuko ntabwo mbitsinda n'ubwoko buzwi, tiziri munsi y'ibihumbi 5 hano Nairobi. Ibihumbi 5 abavandimwe bakiri muri gakondo, bapfira gakondo, bifuza ku gakondo ihoraho, ari ku gaciro kacu k'uyu munsi n'ejo hazaza. Hari icyo twokora kugira ngo bakomeze bazigame gakondo. Hari icyo twokora. Icyo twokora ni kimwe mu byinshi bitekerezwa, no gukoresha ubushobozi bwacu. Muravuga ngo ese buri hehe? Burahari. Buri muryango wose duhaye amafaranga 500 gusa, amashiringi 500, twokusanya ibihumbi 25 z'amadolari. Buri muryango gusa umwe uduhaye amashiringi 500 gusa, twokusanya ibihumbi 25 z'amadolari. Ibyo bishobora gusunika iminsi y'abariya bakiri hariya, bakiri muri gakondo, ari ku gaciro kacu. Ni igitekerezo, imiryango izunamanwa gitekereza. Uko yiyongera niko ubushobozi bwahariya bwiyongera. Bavandimwe, turarenganye, Imana turenganure, ariko dufatanye gutekereza kugira ngo ejo hacu heza tuhaharanire, kuko ni gakondo n'amagufwa ya Yosefu batubwiye ibyayi, turacariho. Muhaguruke dusoze, muhaguruke dusoze uyu mwanya. Tuzirikane uyu mwanya kuko ari wa gaciro. Ubwo bushobozi navuze kugira ngo umuryango wose ubone ni amashiringi 27 gusa. Uwo muryango usabwa kuzigama amashiringi 27 gusa wazigama kugira ngo turengere gakondo. Imana izabidushoboze. Ukuri twari yakoze ibye mu gihe cye, Imana yamuhaye kurukana n'abandi bera, tuzamusanga igihe nikigera. Murakoze. Protocol iyoboye abafite indabo kugira ngo abayobore binjire. Abayoboye protocol y'indabo ngira ngo binjire. Nitumara gushiraho indabo turaza gucana urumuri rw'icyizere. Ndagira ngo izo gahunda zombi niko tuza kuzikurikiza, hanyuma turaza kugera mu mwanya w'ubuhamya, aricyo gice cya nyuma tuza gusoreza. Ino mwanya
tugiye kujyamo kugira ngo tuze gushiraho indabo, ariko kumusezera kwacu bwa nyuma uyu munsi, hanyuma turaza gushiraho indi gahunda yo gucana urumuri rw'icyizere. Muri iyi gahunda rero ndagira ngo tuze guhera ku bana be, famiye Ntwayingabo badambuke, famiye Ntwayingabo mwigire haruguru kugira ngo baze kubagezaho urwo rurabo, hanyuma turaza gukoresha iyi meza, murambikeho ururabo. Ati wari umubyeyi twakundaga kandi wakoze byinshi, ati tuzahora tukwibuka abana bawe. Nanone reka dukurikizeho abashumba bari hano, abashumba bose bari hano, hanyuma abashumba ubwo aba nabo bahagarariye, nabo bashiraho ururabo rwabo. Ati mukuru ntwari, uri ntwari y'ubwoko kandi ntituzakwibagirwa, ibyo wakoze biri ku mitima yacu. Arakoze abashumba. Hanyuma turakurikizaho famiye Nyagahavu, famiye Nyagahavu. Ati uvandimwe, ati umuryango wa Nyagahavu, ati tuzahora tukwibuka kandi ibyo wakoze wabikoze mu gihe cyawe, tuzahora tukwibuka, ntituzakwibagirwa, imirimo yawe yonyine iravuga. Hanyuma turaza gukurikizaho famiye Ntwari, famiye Ntwari. Famiye Ntwari ubwo mwakoresha bakeya bashoboka, wenda bashobora gukwigwa hano. Famiye Ntwari ati umuryango wawe n'abawe bose tuzahora tukwibuka, tuzirikana ibyo wakoze, twibuka ishema ndetse wahesheje umuryango n'ubwoko. Hanyuma abishwa be, bishwa bari hano. Fatikanye mwese kugira ngo mushireho ururabo.
ati Muyomba turabizi ko wari inkingi ikomeye, tuzahora tukwibuka nta tuzakwibagirwa. Ba nyirarume umuryango wa ba nyirarume ati natwe turabizi ko uri umwana wacu kandi natwe tuzahora tukwibuka, ndetse turazirikana ibyo wakoze byose biri ku mitima yacu. Hanyuma basebukwe, nabonye ko basebukwe ni nabo ba nyirarume, n'ubundi wari inkoramutima mu muryango wacu, natwe tuzahora tukuzirikana ibyo wakoze byose, imirimo yawe wakoreye hano ku isi. Ati ibi ni ibigaragaza ko Bukuru Ntwari yari ubwoko, imiryango yose twese turakwibuka kandi turazirikana ibyo wakoze. Hanyuma barakoze iki gice kubwo gushyiraho indabo tumusezera bwa nyuma. Nanone ndagira ngo uyu mwanya wundi tujye mu mwanya wo gucana urumuri rw'icyizere, uko ikivi Bukuru yatangiye cyo kuvuganira ubwoko, n'ubundi cyizere kirahari kandi tuzacusa. Reka dusabe n'ubundi abashinzwe protocol badufashe kugira ngo tuze gucana urumuri rw'icyizere. ndagira ngo abamaze kuhagera cyane kugira ngo tubashe gushyiraho urumuri rw'icyizere. Bisobanura ko ubwoko bwacu tuzabaho kandi turiho. Ikivi
cya metere bukuru ntwari tuzagisoza. Hanyuma reka tuze gusaba ufite ifoto intwari yacu aze ahagararemo hano hagati kugira ngo aze kuyishyiraho. Barakoze, reka basubire mu byicaro. Nari mvuze ko ari cyo gice cya nyuma, ariko kandi ndagira ngo tubibasabe umuntu wese watoranijwe ko ari buze kuvuga, tugerageze duhina amagambo, tuvuga amagambo makeya, ariko kandi twirinde n'amarangamutima, kubera ko ibi n'ibijya abakuru bavuze ngo amarira y'umugabo atemba ajya mu nda. Intwari yacu ntituzayibagirwa kandi tuzakomeza tuyizirikane aho turi twese, ariko mu magambo turi buze gukoresha ndagira ngo tuze guhina kandi turasa ku ntego. Reka twakire uza kutugezaho amateka mu buryo buhinye, Munezero Willy. Igire hafi kugira ngo aze kutugezaho amateka, kandi twese dukomeze duturize aho twicaye, dukomeza kuzirikana intwari yacu metere bukuru ntwari. Umuyobozi wa gahunda kuduha uyu mwanya kugira ngo tugire icyo tuvuga kuri nyakwigendera metere bukuru ntwari Wayne. Uzukuri tubanje gutanga pole ku muryango nyakwigendera yavukagamo, umuryango w'abatwari ndetse n'umuryango mugari w'abanyamurenge ndetse n'abakongomani muri rusange, kuko Gakungu yabivuze, ntabwo metere bukuru yavugiraga abanyamurenge gusa nk'uko abantu bamwe babitekereza, kuko yamaganaga ubwicanyi aho bwakorerwaga hose muri Kongo. Ariko mbere yo kuvuga ndabanza nshimire abayobozi bacu ba Mutualité hamwe n'umuryango wa Ntwari kuba bateguye kino kintu neza. Mu by'ukuri ku giti cyanje ndabashimiye cyane, kuko ndabona ibintu babikoze neza. Umuntu nka Bukuru Ntwari ni umuntu w'abanyamurenge yarenze umuryango we, ni byiza ko tumwunamira gutya ndetse bizakomeze. N'abandi bantu bagize umumaro babaye ab'ingenzi mu bwoko bwacu tuzajya tubizirikana, tubahe aka gaciro. Nk'uko umuyobozi wa gahunda yarambwiye, nta mwanya uhari wo kuvuga amateka y'umuntu, mwabyumvise bayavuze mu ncamake kandi tuba dusiganwa n'umwanya, ariko nashatse kugira ibintu bike mvuga kuri metere bukuru ntwari Wayne, ibintu bimwe wenda batavuze hariya mu mwirondoro. Metere bukuru njyewe namumenye ngo mu 2003 igihe yakoraga mu kinyamakuru cy'Umuseso, abantu benshi bari hari hakurya barabizi.
icyo gihe twamenyanye bisanzwe cyane ko yari umuntu mukuru tutanangana ku buryo wenda dusharinga ibintu byinshi, ariko uko bamuvuze niko yari ameze. Ni umuntu wagiraga ibyishimo kandi wahaga agaciro umuntu wari wese, atitaye kuri yaje yiwe uko umuntu yabaga angana kose, yagutegaga amatwi mukaganira atagusuzuguye. Twaje guhurira aho yigiye kuri kaminuza ya Iraq, yaje nyuma yacu tugiye kurangiza. Yize kaminuza ari mukuru, mwabyumvishe igihe yavukiye yari afite imyaka myinshi, ariko yabanje kuja mu bindi bintu by'ubuzima busanzwe, yahita akomeza kaminuza aza kuyizaho nyuma. Ari umuntu mukuru, turabana twari mu myaka ya nyuma arimo atangira za Iraq, ariko yari umuntu wakundaga Abanyamulenge cyane. Mu by'ukuri yari ikintu yavuze muri iyi minsi ya nyuma, avuga ngo abantu benshi barabizi mwabanaga ku mbuga mu audio, yaravugaga ngo usibye ijuru nta kindi kintu kimurutira Umunyamulenge. Mu by'ukuri bukuru yakundaga Abanyamulenge kandi akabyerekana. Icyo gihe twarasabanye bisanzwe, ariko twaje kumenyana cyane tutakibana. Naraje hano guhera mu mwaka wa 2016. Hari agatabo nanditse, noneho aza kukabona. Amaze kukabona ashaka nimero zanje ntazo yari afite, aranyandikira muri 2016 cyangwa 2016, anshimira cyane cyane. Ni umuntu wagushimiraga ukaza mumva yakabije. Yaranshimiye cyane, ariko arambwira ngo ikintu cyamufashije cyane ngo ni ibintu by'ama-evenema. Nari nagerageje gukora liste z'abantu bagiye, abasirikare cyagiye baguye mu ntara zitandukanye, abitindaho cyane. Nuko tuba turamenyanye, yaje gufungura imbuga, murabizi imbuga nyinshi tugenda tuzibanaho, ariko ahita ashiraho gahunda. Arambwira ati nimwemerere, agira umugambi wo kuzandika igitabo ku bwicanyi bw'abasirikare no kumenyekanisha ubutware bwabo. None ndakwinginze nyamuneka, nabonye uzi amateka y'abasirikare, none nifuje ko tuzafatikanya kwandika icyo gitabo. Ndamubwira ngo nta kibazo, igihe nigikunda ndubona ko ari ngombwa tubitangira uzambwira. Turatura nihuse, intambara zirabi iwacu nguko mubizi. Twakomeje kuvugana, yari yaragiye muri Kongo, ngira ngo mu mwaka wa 2018 yaje kudufasha cyane. Aranyandikira arambwira ati sasa dutangire gahunda yo gukolekta amadone cyangwa se ibintu byagiye byangirika. Ukuri niwe dufashije kwandika amazina y'abantu bose baguye mu ntambara yo mu Matanganika no kuri Babengwa, murabizi. Ngira ngo hari sikibuka imyaka neza, ariko ni ngo muri 2018 ija kurangira bishyira 2019, ngira ngo aragerageza arandika, ngira ngo bari abantu 22. Yarandikaga akanyohereza, haba ari uwo nongeramo naje nkamwongeramo. Atangira no kwandika amarticle menshi, murabizi. Mu by'ukuri Gakungu yabivuze neza. Nubwo bukuru ko turamuvuga cyane, hari ikintu yarushaga abandi bantu benshi. Tugira abantu bize bazi kwandika ibifaransa n'ibyongereza, ariko bukuru yarushaga abantu bose ikintu cya precision n'ubwitange. Hari abaza bakora ibintu mwabahase. Hari abantu benshi bazi kwandika, ariko muza murinda kubabwira nyamuneka mwashize mwakoze nk'ishyirahamwe ryo kwandika hejuru y'ibi bintu. Metere Bukuru wese ko yarameze, yakoraga wenyine, agakora yamara akabiparataje n'abandi wenda ashaka ko bamukosora cyangwa ari byo bongeramo,
ariko kera iwe yabikoze. Ni umuntu wari waritangiye. Abanyamurenge mu by'ukuri sinzi amagambo twokoresha, kandi ikiza kibabaza abantu baza bamenya agaciro k'ikintu ari uko bagitakaje. Cyo kintu kiza kimbabaza cyane. Mu by'ukuri Metere Bukuru Ntwari akihari yandika, simbamye ko ari n'ubufasha abantu bamuhaga. Wagiraho ugasanga evenema yose ibaye niwe muntu wa mbere wandikaga article, ukayibona yatangiye kunyanyagira ku mbuga nyinshi. Twabuze umuntu ukomeye bene data no kwihangana, ariko turamuzirikana. Bukuru yaguye ku rugamba rwo kwirwanaho kimwe n'abandi benshi. Intwari ntabwo izipfurwa ikirago. Intwari igomba kugwa ku rugamba, nico kiranga intwari nyinshi. Bukuru rero yaradufashije kuva icyo gihe. Yahise ambwira ngo dutangire gahunda yo kugerageza kwegeranya ibintu byose byagiye byangirikiririya muri buriya bwicanyi cyangwa se jenoside. Ndetse n'izina rya jenoside niwe warizanye. Twigeze kurijaho impaka mpaye mubwira se jenoside ukundi dukabije cyane. Ndiyo bibaye ubwicanyi busanzwe bugenda tukazaba tureba. Arankonveka dore ko yareze n'amategeko. Ndabyemera tuja muri uwo murongo ko ari jenoside ikorerwa abanyamurenge. Yari mbirimbanyi mu by'ukuri y'uburenganzira bwa muntu, kandi akanga karengane. Mwarabibonye, kandi akabikora atitangira, atareba risk irimo. Hari abantu benshi nabo bashobora kuba babikora ariko bagira ubwoba bwinshi cyane. Iyo anakoze akantu agakora yishe. Ariko Metere Bukuru kubera kababaro intambara yari yaramuteye cyangwa no bwicanyi yari yaravuye inyuma. Twese twahuraga tubivuga, tukavuga tese buriya Bukuru kwe iriya si risk ikomeye cyane. Mwarabibonaga yabivugaga ataryo umunwa, rimwe na rimwe akaja no ku bitangazamakuru byahariya mu Rwanda, murabizi. Ikindi kintu mwibukiraho, unzo kuri biriya ibintu by'intambara ya Murere. Yigeze kumbwira, arambwira ngo intambara ya Murere niyo yamwiciye se. Byatumye yitanga cyane kumenya niyo ntambara, nubwo n'izindi yari azizi, ariko niyo yagerageje kumenya amakuru yayo. Kuriya Gakungu yabivuze, azamamenya ngo Murere yatangiye ku itariki zinizi hari kuwa kangahe mu mwaka wa 1964. Imyaka ya kera ataranabaho, ariko akayihiga akamenya itariki. Ibyo bintu dutakaje umuntu ukomeye cyane, tutazabona n'undi umutsimbura. Mu by'ukuri abantu bagira umuco wo kuvuga abantu iyo bamaze gutabaruka, bakabagira beza cyane kuruta uko bari bameze. Ariko Metere Bukuru Ntwari we siko yari ameze. Rero ndakintu twari dufana mu buryo bwo mu maraso, ariko yari inshuti yanje kubera ibintu twari twarahuriyeyo, kandi ubwo bushuti niwe wabutangije. Ni umuntu wa felicitaga iyo wakoraga nk'akantu. Hari abandi bantu bagira umuco wo gukritika, wagira nk'akantu yakabona agatangira gukosora mbere yo gushima. Ariko Bukuru siko yari ameze. Yaragushimiraga no guha amakosa akaba yo yareka kugira ngo ataguca intege, kugira ngo ukomeze. Kuko ni umuntu ndanibuka ko yigeze kumbwira ngo tugomba kuzashaka uburyo iwacu hazubakwa hazasite memoriale n'inkinzibutso, tugashiramo ngo amazina y'abantu bose b'intwari. Ni bene ibyo bintu nibyo yabagamo, gutekereza za biblioteke zigomba kuba iwacu, n'ibintu biranga amateka y'iwacu, no kugenda yita amazina y'ahantu. Murabizi ikibuga cy'indege cyo Minembwe yari yapropoje ngo kuzitwe bazacitirire Honorable Gisaro. N'ibyahandi akagenda avuga bari abantu bacu dufite tuzi batabarutse bari intwari.
nubwo buzima rero yari yaritanze, avuga ko ngira ngo ibintu byo mu rugo yabikoreraga bukeya, ariko bitavuze ngo ntabwo ngo yari responsable, ariko yari yiritangiye bino bintu. Mu by'ukuri turabizi twese bukuru yari yaritanze. Urubuga rumwe nabonye barimo bitanga ngo bazigishe abana ba bukuru byibuze umwaka umwe. Urubuga rwitwa Tera Imbere, abantu benshi ba hano barurimo. Icyo ni ikintu cyiza, uko niko kuzirikana umuntu. Nayo ibya hano tuze tuvuga amagambo, bazana isoda tumwe twigendere birangire, ibindi bihagije. Nimba duha agaciro icyo bukuru yazize n'ibyo yadukoreye, tugomba kugira reconnaissance, ikintu gitoya cyo kumurekonesa, ko gufata abana biwe tukabishora imba ari imyaka 2 cyangwa uko tuzashoboza, bitari ukuvuga gusa. Rero ndangije njya kurangiza, reka by'ukuri naje mvugira ijambo. Bukuru yaguye ku rugamba kimwe na bamare muri Nicola n'abandi ndetse urugamba yarariho nibwo rukomeye cyane. Abantu bazi wenda ngo kurasana nibyo bikomeye, ariko amagambo niyo azarangiza intambara, niyo azavuga irya nyuma, kandi niyo akomeye cyane. Intambara yego iravuga nayo, ariko kubwira abantu bari kure iriya mu mabiro batageze kuri tele, kubabwira no kwandika, kandi yarabikoze. Ndatekereza ko inyandiko za bukuru zageze no muri Nations Unies, nta bandi atandikiye, nubwo batamushubije, nubwo nta reaction barakora, ariko turabizi ko biciye muri bukuru n'abandi bazi byabaye, nubwo babyirengagiza, bazi birimo bitubaho. Rero bukuru reka turekera aha, tumwifurije iruhuko ridashira, kandi turizera ko amaraso yiwe ari ifumbire azatugeza ku bintu bikomeye. Mukomeze mwihangana. Twakire Sibomana Charles uhagarariye abo bakoranye, ndetse nawe yanditse ko arimo ngo n'abaturanyi, ariko ubwo aravuga wenyine ahagarariye abo bakoranye. Arakoze umuhesha w'amagambo. Mu by'ukuri ntibyoroshye kuvuga kuri uyu munsi bukuru umwe twakoranye. Ndashimira bwa mbere komisiyo yatekereje ko ushobora gufata ijambo, ni benshi bari bakeneye kuvuga uyu munsi. Bukuru Ntwari namumenye mu 1996 Rwamagana, duhuye ndamwibwira, aranyibwira. Nari umwarimu kuri secondaire yitwa Saint Aloys Rwamagana, turaganira aho twari duhuriye. Arambwira atari ko uzaje kwiga kaminuza. Ubwo yarimo ambwira kandi we tarimo yiga, ariko arambwira atari ko ubuzima no kwiga, uzaje kwiga kaminuza. Kandi ndabizi iso nganire yari umuntu uzi indimi, ndabizi ko nawe uzizi cyane, uzaje kwiga kandi bishobotse uzigitangaza amakuru. Niwe wangiriye inama. Koko uwo mwaka nagiye kwiga, njya kwiga i Butare, niga ibijyanye n'itangazamakuru n'itumanaho. Twari kumwe na ba Jacques biga ibindi. Icyo gihe nitwe ba mbere barimo biga itangazamakuru mu Rwanda. Hari haba ikigo cyitwa Orinfor, cyari gisobanura ngo ni ikigo cy'amatangazo ya leta, nta tangazamakuru ryari ririho. Kandi burya mu bintu biza bifasha igihugu gutera imbere n'itangazamakuru, kuko ririgisha kandi rigasobanura, rigafasha guhindura imyumvire. Twabaye promotion ya mbere y'itangazamakuru, ariko mu gihugu hari amakora Radio Rwanda, hakora na televiziyo Rwanda, zari zonyine gusa.
ubu ngubu musigaye mubona itangazamakuru ryarabaye mu wese usigaye yigira n'umunyamakuru, ariko icyo gihe muri 1996 nuko byari bimeze. Habaye icyo gihe we yahise atangira no gukora itangazamakuru ryandika. Byari igihe by'inyuma y'intambara, ibihe bikomeye, no kuja gusa mu bintu by'itangazamakuru kwari gusa no kwiyahura, kuko iyo uje mu itangazamakuru uvuga ibitagenda, uvuga ibyo leta ikora, unenga leta, ukavuga ibitajyanye n'umurongo wayo. Rero icyo gihe bukuru yarabikora. Tuvuye kwiga mu mwaka w'ibihumbi 2000 twari dufite ubumenyi ariko tudafite experience. Nje nabonye akazi kuri televiziyo y'u Rwanda, ndi umunyamakuru, urumva nari mu murongo wa leta, nta kibazo nari mfite kandi twahembwaga neza. Ariko abantu bakoraga itangazamakuru rindi twakwita haryo ryari rihagariye parti d'opposition, n'abantu bandikaga ibinyamakuru, no kuvuga presse écrite. Ukuri yarabirimo, yakoze mu kinyamakuru Ukuri, yakoze mu kinyamakuru Museso. Benshi hano ni bakuru babaye hariya muri cya gihugu. Umuntu wakoreraga ikinyamakuru Museso mwari mu kwiyahura, ariko Bukuru muri icyo gihe narangije nabwiye ati ariko Bukuru, twega turi mu nda y'ingoma hariya, twibereye mu nda y'ingoma, turi muri leta, televiziyo y'u Rwanda, twagutegura ibiganiro bya radio bijanye n'umurongo wa guverinoma. Ariko se kabonero nako nundi bitwaga McDowell, nawe ibintu mwandika ntibyoroshe. Murumva namwe hari byinshi nyuma y'ukivuye mu ntambara, hari byinshi biba bikorwa bitari byo, bitubahiriza amategeko. Natwe twarabibonaga nk'abanyamakuru, ariko twe twavugaga kuko twari mu murongo wa leta. Ariko Bukuru akabyandika, akabivuga. Nyuma turaganira, twahuye mu 2000, nibwo twaganiriye neza icyo gihe 2001 ndagira ngo duhura. Twahuriye ahantu kuri École Belge, hariho restaurant turicara. Bukuru yari umugabo mwiza ku isura, yari n'umugabo wambara akaberwa. Uwo munsi naramubwira ati grand frère, uraberewe pe. Arambwira ati ariko wambara neza. Ndamubwira ati, arambwira ati ariko bujya kwambara neza ngo bipfira mu isogesi. Ndamubwira ati gute? Uburyo umugabo uzi kwambara uzomurebera ku isogesi. Umuntu wambara ipantaro y'umutuku agashiraho isogesi y'icyatsi kibisi, bijya byapfuye. Buriya bayumbe muzamugerageza, nzambona bamwe baza gusirimba hano, ndasirimba yambaye isogesi y'icyatsi kibisi, burya byapfuye. Cyane n'abarevera bacu muzamureba amasogesi mwambara. Isogesi igomba kubibara rimwe. Ntabwo naje kubasetsa, ariko ni ukuri. Yambwiye ijambo ntazibagirwa, arambwira ngo hari ikintu cyitwa mariage de couleur. Mariage de couleur abagore iki gihe musigaye mubyita ngo kujyanisha. Buriya ngo ugomba kwambara gutya, iyo wambaye iri bara ngo rijana n'iri bikajana na sakame, kandi iyo umuntu yambaye ari umugabo yambara gutya bikajana gutya. Mariage de couleur muzamuyizirikana. Ndimo ndareba bambaye amasogesi nyine hano. Bukuru rero mumbabarire nkomezeho gatoya. Bukuru yari umugabo ureba kure. Uwo munsi yambwiye ibintu ntazibagirwa. Arambwira ati ariko Siboma, kubizi itangazamakuru, kwitangazamakuru ribereyeho kwigisha, ribereyeho gutanga ubumenyi, ribereyeho guteza imbere abaturage, niki twakora imurenge. Mutekereze muri 2000 urakora kuri televiziyo y'u Rwanda, ufite ubumenyi wawe umuyobozi, uratekereza iki wacu. Dukora projet ya radio Minembwe, niyo twayikoreye hagiye iruhande rwa École Belge. Turayandika, turayitegura, tuyohereza abayobozi bacu bamwe bari muri RCD. Turababwira ati mudufashe dufungure radio Minembwe. Umuntu warebaga kure cyane. Ikindi yambwiye ati reka dukore na projet y'amafilm, film documentaire zizagenda zigaragaza imibereho y'abanyamurenge, ibijanye n'ubukungu, ibijanye n'umuco. Ibi bintu ko biratakara, aba bana tuba tuzara nejo bundi aho tuzaba tudafite izindangagaciro. None nidukora amafilme documentaire azabikwa, kandi mwibuke muri icyo gihe nta social media zabagaho. Ibi musigaye mufite za YouTube, mufite aho muzibika WhatsApp na video.
mwibuke ko twari dufite radiyo imwe na televiziyo imwe, nayo televiziyo yakoraga saa 12 kugeza saa 4 gusa, radiyo niyo yakoraga ariko yirirwaga ari amatangazo. Baza guseka bariya abanyagihugu bo mu Rwanda natwe twari turibo, bakavuga ngo gusa abanyamurenge mwabaye gute, umuntu examen yandika itangazo ngo ndamenyesha Rwakuranwa ngo zangurishize inka y'ikibamba, bigace kuri radiyo Rwanda, bakirwa baduseka ngo tuzatwirwa tutagurisha amatangazo yo gucuruza yo kugurisha inka. Ariko nibo butunzi twari dufite nako twari kugira, yari radiyo yirirwa ivuga amatangazo bukira. Ariko bukuru we yatekereza ko twakora radiyo ishobora kwigisha abaturage b'abanyamurenge. Icyo kintu twaragikoze, cyakora twabonye financement, nta bantu batwumvaga. Niyo filme documentaire twayikoze n'undi mugabo witwa Diouf, ni mwene wabo hafi. Nukuri twagiye ni Goma kureba abayobozi bamwe bari bafite ubushobozi icyo gihe, ntababyumvaga. Ntanishimwe kuko ubungubu hari abana nabonye ko muza munyegera basha, bari muza mukuriza YouTube, muza mukora ibintu bimwe bikambabaza, kubera ngo nje ndi umuhanga muri byo, muza mutwegera mukora ibintu bimwe bisebya ubwoko kandi bitari ngombwa. Ari ibindi mukora nshima rwose, bigaragaza umuco wacu, bigaragaza imyitwarire yacu. Ikindi bukuru namubonyeho nukuri babivuze, yari umuntu wicisha bugufi kandi utireba. Bivuga bo mu nzu mwabo mwagira twebwe byenda turi nko ku ruhande, nubwo twese turabayashunga, ariko bukuru yacaga bugufi. Muri uko kwandika inkuru hari igihe yazaga akampamagara ati ndabizi ko ubifitemo ubumenyi, ngwino ndebe. Narebaga iki, yabaga yabyanditse neza udashobora no kubona n'ikosora, ariko akemera kwicisha bugufi, andusha n'ubumenyi niko navuga, ariko akavuga ati ndebera dukore kugira ngo nkore ibintu byiza. Rimwe nkamufasha, ubundi ngasanga birakoze neza kurusha ndetse uko no bikora. Uko guca bugufi kugira ngo agishe inama yaranyigishije cyane. Ikindi nabonyeho ni ukutareba inyungu ze bwite. Mu 2003 yabonye umuntu w'umunyamerika afite ubwenegihugu bw'Amerika ariko si umwirabura, aza ashaka correspondent wa Voice of America, ushobora gukora icyo twita pigiste, akora inkuru akazihemberwa izo yakoze. Abwira ngo yirebe, arampamagara, turahura ahantu kuri Hotel de Diplomate, turicara nawe, aravuga ati abwira uwo mugabo ati dore umuntu nakuzaniye w'umunyamakuru, kandi hari harimo inyungu, hari harimo amafaranga atari n'amake. Dore umuntu nakuzaniye abikore, kutireba akareba abandi. Si buri muntu wo guhamagarira kuguha akazi kaguha inyungu kandi nawe yagakora. Sinzi mba twumvikanye aho ngaho. Arampamagara ati dore, ndamubwira ati oya, mbwira uwo mugabo ati oya, uyu mugabo karanga kubwira uyu mugabo akora neza, ndetse yabikora neza kurusha uko ngiye nabikora. Nushe inka kwa kuri ubunda guhaye, hari inkuru nasomye ya Dawudi atuma intwari ngo zije kumuvomera kwiriba, ajye kwiremuga kumva y'amazi Yerusalemu, bayamuzanye yumva atayanywa, aravuga ngo rikanya yagire nyabyari imbere y'Uwiteka. Nanjye nusha ko kazi ntagakora, ahubwo gukura ari ugakwiriye. Ni koko byagenze. Uwo mugabo aramubwira ati ese bukuru ntwabikora, wakoze formation itangazamakuru wabikora. Bukuru icyo kincara ntangaje, nukuri navuga byinshi, ariko bukuru yari umuntu ureba kure kandi wakundaga ubwoko. 2017 intambara itangiye, hari byinshi twakoranye, ariko nagira aho nkamubwira inama atari ko bukuru ahantu uri n'ibintu uvuga n'ukuntu ukora. Hari ibintu nagize mubwira atari ko bukuru tuzi umenya kugenda ku magi utayamena, kugenda ku magi ukamenya kuyagenda ariko ntuyamena. Agaseka cyane akambwira ngo ariko nguruguru wa mbere gutekera, uravuga ngo tuzatumenya kugenda ku magi utayamena, ngo nsanze ari wewe munyarwanda wa mbere. Ariko ibyo nabikoraga kubera ko numvaga binteye n'ubwoba ko bukuru yari yatinyaga. Koko iwe yageze aho arayamena, avuga Red Tabara, arayivuga cyane kandi nifata aho ngaho. Ikindi bukuru namubonanye yari bibliothèque, babivuze. Nigeze kuza mwita La Fontaine, abazi fables à La Fontaine, Les Corbeaux, Les Renards, zazindi zose twageze twatumwita La Fontaine kubera iki
ibi bintu bitaraza byo kubika amakuru kuri Google Photo, kubika kuri YouTube, WhatsApp, we yabibikaga mu isakoshi. Yagendanaga isakoshi abamuzi mu mujyi nkaza twari mu La Fontaine, no kuri yari bibliothèque, yari inzu y'ibitabo. Reka ndeke kuvuga menshi, ndamushimiye ku bwitange yakoze, ndamushimiye ku rugero yaduhaye, ikivi yasize tuzagisoza. Murakoze, mugira amahoro. Arakoze, biri mu buhamya bukomeye cyane, utari uburyo bwo gushakisha kubera ko umuntu atagihari. Imana nawe iguhe umugisha ku byo ubashe kutugezaho. Hanyuma reka twakire Famille Ntwayingabo. Famille Ntwayingabo, tambuka. Turabasuhuje mwese. Nasabaga mbere yuko nagira icyo navuga, yuko abaririmbyi bari hafi baturirimbira idensi ivuga ngo hirya ya bya bijigo yaharangije ubugingo. Rero abaririmbyi bari hafi bakwigira hino bakaturirimbira idensi yonyine. Hirya ya bya bijigo by'intare bo bayumvishije iyo nashatse kuvuga bayizi babidukorera. Murakoze. Ngira ngo nubwo ntayisobanura icyo nashatse kuvuga mwacyumvishije. Umubyeyi wacu hirya yo kuvugira umunyamurenge, hirya yo kwitangira umunyamurenge, iwe yahaboneye ubugingo. Dutanze mpore ku bwoko bw'abanyamurenge, mwihangane. Uzi agaciro ka bukuru, mumbabarire kumuvuga mu izina n'umubyeyi, ariko umunyamurenge waruzi agaciro kiwe yihangane. Ntanze mpore ku muryango wewe wa bugufi, haribo twebwe n'abandi. Ntanze mpore ku muryango mwihangane n'ibisanzwe. Ntanze mpore ku muryango w'abahavu, ntanze mpore ku muryango w'abatwari, ntanze mpore ku muryango w'abasebukwe aho yarashatse, twihangane. Ntanze mpore kuri ba nyirarume, ntanze mpore ku muryango k'umunyamurenge wese, twihangane.
kandi tugira ibyizero, tugira ibyiringiro yuko tuzabona abandi bari kawe bazakora kawe, nubwo batokora ibingana n'ibyo, batokwitanga kuko yitanze. Hari abitanga bizigama ariko yitanze atizigama. Yakoreye kure y'umwanzi abona bidahagije, agera kuza aravuga ati reka ngende nzamwegere. Yari umusirikare, ntiyari ofisiye, ntiyari caporal, yapfuye nk'umusirikare uri muri advance bata. Nuko niko yapfuye, tuzahora tumwibuka. Mzee ndamuvuga nk'umubyeyi, yari umubyeyi wagiraga imbabazi nyinshi, wakundaga abana bose, uhereye kuri barumuna be, nta muntu atitaga amazina yo gushekerera. Ari abo turi kumwe hano barabizi, ibyo mvuga ntabwo ari byo mpimba. Bose yagiraga amazina yabitaga kubashekera kubera urukundo n'imbabazi. Byagera kuri twebwe abana biwe, donc abamwita papa, oncle, byari bicika. Twagiraga ntawagiraga izina ryiwe. Ejo bundi niho numvishije mama kuwa avuga ko yarinze kuja guhinduza amazina y'abana. Donc yari afite abana 8 ariko basanze afite abana 12 kubera amazina agenda bita. Agasanga umwana umwe yamwise amazina ka 3, ya mazina 3 akabamo abantu 3. Ora ari umuntu umwe wenda yise amazina yose. Izo zari cerekana imbabazi yagiraga. Aho ndamuvuze nk'umubyeyi. Inshingano z'ubuzyeyi yarazikoze pe. Yarazikoze, niyo mpamvu turiho. Iyo atabikora ntituba turiho. Murashaka ikindi kimenyetso? Ikimenyetso ni jewe yuko mpari nuko yabikoze. Iby'ubuzyeyi nitwe tubizi kubarusha, nta n'impamvu yo kubibabwira. Twe turabizi nk'abana biwe. Reka tubabwire ibyo mu batari muzi ahubwo. Sibyo byiza? Umubyeyi wacu yari intwari, kuko nabibabwiye yavuye ku rugamba, yitanze atizigama. Yagiraga ubwoba bw'umubiri, ariko ntiyagize ubwoba bwo kwitangira ubwoko, ntiyagize ubwoba bwo gutinya kuvugira ubwoko. Iyi niyo mpamvu tumwita ko yapfuye nk'intwari. Binagoye muri kino gihe kuzabona abagabo nk'abariya, simuvuze kubera ko ari data, oya muvuze ko bijanye n'ibyo yakoze. Biragoye muri kino gihe kuzabona uzabikora. Umubyeyi wacu yari intwari, kandi ndizera ko ijuru ryamwakiriye, kuko ijuru ni iry'intwari. Mu ijuru nta bigwari bizajayo. Nimbura ikigwari uri hano tuzoja mu ijuru. Intwari ni iz'ijuru, ijuru ni iry'intwari. Mureke dukore imirimo y'ubutwari kugira ngo tuzaje mu ijuru. Iryo naryo rivuyeho ko ndagira ngo nihute kubera umwanya kugira ngo tuye guhereza n'abandi. Urumva rushe mwicare nta kibazo ndacavuga. Kubijanye n'ubukirisitu, yari umukirisitu. Timubishige yabatirijwe. Aje no kurangiza yakazahura no mubo bahuye wese akamubwira ngo namubabarire. Ubwo bahuye wese akababwira ngo namubabarire. Ndira ngo ibyinshi mwarabyumvishe mu byatambutse uburyo babutangaga ubuhamya. Yarinze yageza ku munsi wa nyuma hayitunganya. Hari uwitunganya akaja kwitunganya ku bapasiteri, ariko we ntiyatoraga pasiteri, oya. Buri muntu yari pasiteri kuri we. Yarangije nk'umukirisitu, kandi nta gushidikanya ari mu ijuru. Nimba ijuru rihaba, nimba rihaba, ari rimwe. Hari ibyo dushaka kubasaba nk'umuryango yasize, numvishe mwatangiye no kubikomozaho. Turabasaba kutuba bugufi, turi mu bihe bigoye. Mutube hafi cyane nk'abana bwite yasize,
njewe kubatanze ndi umwana w'ubutoto nije fura yabo nababariye yuko yagiye atabonye abuzukuru twari dutangiye kubyara tubita amazina ya base kugira ngo ture ko twabagarura. Nje umwana wanje w'imfura naramuvyaye mu izina rya sekuruza ariyo rya sogokuru ariyo rya gategeko. Ubu yarasigaye ampamagara akambaza ngo se papa wanje yavyutse ate, papa wanje yavyutse ate. Rero impamvu narayikoze niyo kugira ngo kwihebura birangire bamenye ko ise ari hari ikicibuko ariko ijambo nuko yagiye atababona ariko ijuru hari tuzamusanga azababona ubudatandukanye. Rero icyo nari mbasabye ni ukubaba bugufi abo bana mukabagira inama izo muzeye babakiraga mukabarinda icyababaza kuko nawe atifujije icyababaza mwebwe. Ndavuga umunyamurenge wese ahari wari uzi akamaro ka bukuru bitangaje ko hari abahari batari babizi batari bazi akamaro ke barahari ariko abo mbwira n'abari bakazi. Abana muzabaye bugufi mukagira Imana kandi mutarikora Imana izayibabaza kuko iwe ntacyo izamubaza kuko ijanye n'umunyamurenge yaragikoze kandi uwo yagikoreraga nuriho none nuwabayeho nuzaza. Abo nibo umuzeyi wacu yakoreraga. Ikindi turabasaba kuzarwanya ibyo yangaga ikinyoma, yangaga umuntu besha, yangaga umuntu urenganya undi, yangaga n'ibigwari nkuko nabibabwiye kuko iteka intwari yanga ibigwari. Rero mureke tubiharanire. Igikurikiyeho ndavuga ku rupfu rwiwe. Umuzeyi wacu akimara gupfa hari inkuru nyinshi zacicikanye kuri ibi bakora ari nabyo ngira ngo nababwire aba babikora timukaze mukoresha umwuga cyangwa se impano yaba nuko byabaye dusa n'abatakigira amaboko ariko wenda ababikoze twari kuzayibabaza impamvu yabyo. Umuzeyi wacu akimara kurangiza bazanye inkuru nyinshi z'ibinyoma z'ibitutsi ntabwo mwabyumvise ko nabyise ko byari inyuma byari n'ibitutsi. Ababyemera mukomeze mubyemere okay, ntawe mpatira kuzemera no kubihakana ubwo buri muntu afite uko yabyakiriye. Umuzeyi wacu yarishwe, abamwishe nta bandi n'abazi duhanganye nabo. Ese ntimubaza abazi duhanganye nabo? Abo nibo bamwishe. Nta mpamvu yo kubavuga mu mazina, nta nabwo yigeze abavuga mu mazina. Abo yavuze mu mazina ni bakeya ariko duhanganye ni benshi. Ari nabo babi. Ubundi ku bantu babanye n'abasoda nibo bazavuga ngo aduyi wa ndani niwe zuba mubi kuruta ujye ugaragara iyo umaze kumenya uzumenyeho murasa ariko utagaragara aragoye.
uwo niwo mubi rero. Umusaza yaguye ku rugamba, ari rwo se yaguyeho, ari rwo sekuru yaguyeho, ari narwo natwe twifuza kuzagwaho. Ndibuka nkiri mutoya, amasengesho make nagiraga, nasenze Imana ndayisaba ngo mureke mbibabwire, ntaco bimaze kubibabwira ariko reka mbibabwire kuko ndabona isa nkaho ari iyo nzira yacu. Imana ishimwe. Gupfa nk'intwari ni byiza, muzabiharanire. Narasenze Imana ndayibwira ngo Mana uzambabarire sinkagwe mu gihugu c'abashitsi, kandi nzi ko bizaba, sinza numva ko nzogwa mu kindi gihugu kitari cacu. Nsenga Imana ndayibwira ngo Mana sinzishwe n'amaboko y'undi muntu wafate ngo anyice oya, bazanda sinzishwe n'isasu. Kandi ndizera ko bizaba, nzi ko Imana yarumvishe kuko mu byo nayisabye hari ibimenyetso bimwe maze kubona muri ibyo ngibyo. Icyatumye ndirimba ya ndirimbo, ahantu ejo bundi nasengeye barayiririmba, bayiririmbye ntekereza ku mubyeyi wacu cyane, bituma mvuga ngo uyu munsi nzongera nyiririmbe. Nibwo natekereje agaciro kiwe, nibwo natekereje ku gaciro yahaye ubwoko bw'abanyamurenge. Daniyeli icyatumye atarangiza atabona biriya bijigo by'intare ngo abone ko bimugirira nabi, nuko yari azi agaciro k'uwariwe k'ubukristo bwiwe. N'umubyeyi wacu impamvu atarangiza atabonaga biriya byose nk'ibyo bamaze kuvuga hano atatinyaga, nuko yari azi icyo yazaharanira. Iki congeyeho ndagira mvuge ku majambo ko ndihuta kugira ngo duhereze abandi umwanya, nari kuvuga cyane. Ndagira mvuge ku magambo umubyeyi wacu yari asigaye akunda muri kino gihe. Ijambo rimwe yaravuze ati nta kimurutira kwitwa umunyamurenge uretse ijuru. Yaza asa n'uwawe urirangiza deja, yari asa n'ugeze ku irembo ryayo, yabonye ko nta kindi cyari murutira uretse ubunyamurenge. Ikindi yaravuze ngo nta wundi ufite igihombo mu kurengana kwacu uretse twebwe twenyine, nitwe dufite igihombo. Kandi naje gusanga ari natwe dufite igisubizo, nuko atabitubwiye ariko nitwe dufite n'igisubizo cyo kwikenura icyo gihombo. Icyo gisubizo nta kindi nuko twaje kubikemura. Rero reka nshimira abantu, ndashimira umunyamurenge wese ku isi yose ahari. Kuva umubyeyi wacu akimara kwitaba Imana, mwaradutabaye, mwarakoze. Imana ibaha umugisha, mwaritabaye, muzatabare n'abandi b'intwari nk'uyu mubyeyi. Imana ibaha umugisha. Ndashimira abashumba, ndashimira abayobozi bacu ba mutualite y'isi yose, simvuga abahano gusa, ndavuga abahano, mvuga n'abahandi kuko nabo wenda ko baradukurikira. Turabashimira ku byo mwakoze byose. Imana izababahera umugisha kandi ntibigarukira hamwe, muzakomeze. Ahasigaye umubyeyi wacu tumusabira uko ridashira. Imana imwakire mu bayo.